muri junior cyangwa se muri giti business group nabo ndabona batangaje uyu ngo yaravuga ati mu Rwanda nta muntu n'umwe ukora umuziki wa live nyuma y'imyaka ingahe ibi mwivugisha mukora nubwo mfite Chris Easy ibi ngiye bikomoje nyuma kubazwa Impamvu Chris Easy aririmbye ngo playback ahubwo navuge ko umuhanzi we Chris Easy atazi kuririmba live umuhanzi na live yaba yavuze kandi usomere ubutumwa bwe abantu bice byabo kandi usomere ubutumwa bwe bube umuziki nyarwanda wumva banza wumve iki se umuziki nyarwanda ubakiye kuri live yabo umuziki wabatubanjirije ariko niyo ikora wumve wabo wayo orchestre kera aba orchestre nyinshi orchestre mara orchestre irangira orchestre stade abo bose bakoraga umuziki ushingiye kuri live. Okay. Washiraho noneho ba Sebanani. Mhm. Washiraho ba Karemera. Washiraho ba Rodrigue. Nyine umuziki wabo wari live. Mu kirangano gicacha rero aho duhera wenda hejuru ya 95 kuzamura. Abahanzi nabo bakomeje gukora umuziki wa live nk'amasamba inore kibonke cyane. Okay. Urumva? Ukajya kuri ba Cecile Kayirebwa umuziki live. Urumva? Hanyuma hejuru yaho gatoya wakwinjirana none mu banzi barimo nka ba Miss Jojo barimo bara Fiki Mazimaka ubona ko nabo bagerageje za bladders gukora umuziki bagerageje ariko niba bikoze cyakano kanya noneho rero our generation this new generation biratangaje kubona umuhanzi nyine nta gikoresho na kimwe cya muzika zi bro kantu ubutumwa bwe kantu ubutumwa bwe umugaba yabatayemo yabatayemo uyu munsi mu Rwanda nta muhanzi n'umwe ukora live nabandi bantu bazikora bafite ibikoresho byose by'umuziki ehe baturangira ku rubyiniro kumva nyine ni ya beat isanzwe wumva ntaho wumva ntaho ihuriye n'indi twese ikibazo cy'abacuranzi iyo baje bagiye gucuranga iyo baje bagiye gucurangira umuhanzi baba bafite ibikoresho bine byonyine ubwo ni piano bine byonyine ingoma ingoma ni guitar solo na guitar bass niyo mpamvu umuntu ugiye ku rubyiniro adacuranga indirimbo wumva yari afrobeat akayicuranga wumva yari ikayita barege hanyuma rero Riderman akaba avuga ko bikwiriye ariko ko Riderman yavuze ku mpamvu abaraperi batarashyira hamwe ngo batangize ibitaramo ngaruka mwaka byo kwizihiza ubuzima bwa Jay Paul sinkore ebyiri tuzijyane biragenda bigongana kubera ko nabo bagomba gukora live kuri junior na ganga nemeranya nawe kuko mu Rwanda hari ibikoresho byinshi bihari byaguha umuziki mwiza wa live njya kureba muri gospel kuri umuziki mwiza wa live kandi n'abahanzi n'abaryarisi abazi umuhanzi indirimbo ye iraba ari afrobeat ariko najya kuyiririmba uzasanga ari seven yayigeze inzayirwe ibyo bintu bikunda kuba kuri neme platini cyane akagira afrobeat indirimbo zose z'abaza afrobeat usanga ari amarege cyangwa inzayirwe none se kuyicura mu buryo bwa live nago bayikora je wa ubwa hantu yabinyuranyije ese ni ikibazo cy'umuntu cyangwa ni ikibazo cy'abantu bavuga ko ari ikibazo cy'ibikoresho ni ikibazo cy'abacuranzi kubera ko abacuranzi nabo izi ndirimbo kuzideshifura bibatera ubunebwe bakarihitamo kuzicuranga mu buryo buboroheye ariko bazishyira muri sebeni cyangwa rege urumva ikintu cy'ibikoresho yavuze cyo ntago ari cyo ko mu Rwanda ibikoresho byinshi gospel kuri umuziki mwiza wa live kandi afite ibikoresho bihagije gospel niba kudukoma live ndirimbo inumvikana cyane tonzi ntiyakoze live tonzi ntadukomye live krizo ntiyakoze live ahubwo abahanzi basekira bari mu manda harimo ibibazo harimo ubunebwe ko dushaka gukora ikibabaje nta nubwo bashaka kwiga ntabwo bashaka kuririmba n'abahanzi bangahe bazi gucuranga piano bazi gucuranga gitari ibaki aka kanya Bruce Melody yakubeshya kuri gitari kuri piano ariko nawe ntabwo yarenze iminota icumi ari kukubeshya ni gaki the beni ni uko medi ni uko cyane ngafata kirizizi umuhe gitari umuhe piano easy ariko nanone amashuri aho yaze yigisha muziki akaba amaze gutanga umusaruro ufatika cyane kubera ko byibura ku bahanzi barimo baraduka kano kanya urabona ko bafite notion yo ku muziki yabo muziki wo kuririmba no gucuranga cyangwa se no muziki wo kwandika ariwo solfège abenshi bakuru banemeye icyaha basubira ku ishuri kestadi ya Danina non yagiye ari umuhanzi ukunzwe kandi ugezweho icyo gihe arabihagarika yigira ku ishuri Olivis nawe kuri ubu ngubu yagiye ku ishuri buturi uwitwa Derek nawe yagiye ku ishuri so biragaragara rero ko mu myaka 10, 15, 20 iri imbere none dushobora kuzaba turi ku rugero twizere ko ibyo bizahinduka uri shoferi mekanisi gusa nanone si itegeko kuba shoferi mekanisi
Shoferi mekanisien n'umushoferi utwaye imodokari ariko ni modokari ye yapfa akaba yahagarara akamenya ikibazo ifite akabikorera akabyikorera akakomeza urugendo ariko hari n'undi mushoferi imodokari ipfa gahamagara bombi bakarya okay so nabanzi rero ni gutyo bameze hari umuhanzi shoferi mekanisien hari n'umuhanzi w'umumekanisien cyangwa se umushoferi gusa ariko byaba byiza uri shoferi mekanisien okay da byiza cyane gusa kwizera ko minisitiri imbere wenda bizacemuka cyane ko turi kubona amashuri muziki aza nubwo ubwo tubona band imwe cyangwa se byiri harisha uko band na symphony izindi nago tuzibona nabo bazagira menshi cyane uhubwo izo ngizo nizo twabashije kumenya bahisemo ku branding okay abo branding agutes no bishatse yake yaroko no bakorana n'udukundi tumwe na tumwe hanyuma tukabemerera ko tuzaba promotinga nabo bakemera ko bazacurangira ubu bakacurangira ubu sacrifice nagadore zabo nagadore gusa nyine abahanzi benshi muri iki gihe usanga indirimbo zabo kuzishyira mu buryo bwa live bibangiranye batera ubunebwe bagatamo gukora icyo babonye cyangwa se kije bitewe n'ikintu n'igitaramo cyazi ese mwebwe muremerana na Giti na Junior ko mu Rwanda nta muziki wa live hari telefone muduhamagare mu dutimo baze kutubwira badutemo nona uyu munsi ni buri ngingo tujyana na telefone zayo biva mu nzira ariko nanone byari kuba byiza iyi statement Junior yakoze iyaza no kugaruka ku muhanzi we ku giti cye kuko niwe bari babajije hanyuma Riderman ngo nguki kubirebana nuko abahanzi b'abaraperi batishyira hamwe ngo bakore igitaramo cyo kwibuka nyakwigendera Jay Paul Imana imuhiruko ridashira imwakire mu bayi abyibuka ni uko abikomoza mu minsi ishize tubiganiraho gusa Riderman yaje kugira icyo abivugaho yuko kora dagaza tuzigira ahantu hose umuraperi yavuze ko ko baraperi batishyira hamwe ngo batangize igitaramo ngaruka mwaka cyo kwizihiza ubuzima bwa Jay Paul n'ibindi bikorwa byo gusigasira amateka y'uyu muraperi umuraperi avuga ko bikwiriye ariko ikitaramo zwo ari inzira z'uko byakorwamo ibyo binabona ko byajya bitanga byajya mu biganza by'abahanzi ba hip hop bitajya mu biganza by'abahanzi ba hip hop gusa keretse ari abamugiraga inama cyangwa se abo muryango wa Jay Paul ishye ndabona ko ibintu byavamo ibintu bivamo amafaranga kenshi bikunze kuba bibazo iyo bigeze mu muryango akavuga bati mukoresha izina ry'umwana wacu kandi cyangwa se umubyeyi wacu mwinjiza amafaranga abona ko abo mu muryango cyangwa se abara bajyanama be aribo bagateye intambwe ya mbere bakabitunganya bakabishyira ku murongo none abahanzi bakoranye n'umuvandimwe cyangwa se na Jay Paul bakabona kubizamo nyuma cyangwa se bakabafasha mu bikorwa baba bateguye ibi ni amagambo nuko abivuze hanyuma ari bikaba yaburiye abakangisha abandi kubasebya bakoresheje amafoto yabo y'ubwambure iyi ni ya nkuru twavugaga yandi ujya bakakwambura amatelefone urumva ko buriya ari amafoto nayo yakoresheje wabizira urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB rurihanangiriza abakangisha abandi kubasebya bifashishije amafoto yabo y'ubwambure kandi urwego rukibutsa abantu ko ari icyaha gihanirwa n'amategeko y'u Rwanda ni ubutumwa bw'umuvugizi w'urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB Dr Murangira BCL yaganiriye n'itangazamakuru ko uru rwego rumaze iminsi rwakira ibirego byinshi bijyanye n'abakangisha abandi kubasebya bashyira hanze amafoto y'ubwambure bwabo mu gihe baba batemeye ibyo babategeka Dr Murangira Thierry yavuze ko icyaha cyo gukangisha gusebanya ari uburyo abantu bari gukoresha muri iyi minsi bashaka kwambura bagenzi babo amafaranga bifashishije amafoto n'amashusho y'urukozasoni bahawe nabo igihe bari abakunzi babo cyangwa se amashusho bafashwe rwihishwa ati urubyiruko rero usanga ari rwo ruhura cyane n'ibi byaha kuko bizerera mu ikoranabuhanga nibite ku ngaruka zishobora kuva mu gusangiza abandi ubuzima bwabo bwite umuvugizi wa RIB yavuze ko abakoreshwa iki cyaha cyo gukangishwa gukwirakwizwa amafoto y'ubwambure biganjemo ab'igitsina gore kuko ikigereranyo cyabo kigera kuri 78% ati ibirego byinshi twakira usanga igitsina gore ari cyo kiganje mu gukoresha mu gukorerwa iki cyaha kuko bizera abantu mu buryo bworoshye gusa ibi ni ibyaha bishoboka ko byakwirindwa igihe cyose abantu baretse guhererekanya amafoto y'ubwambure bwabo umuvugizi wa RIB yibukije abakorerwa ibi byaha kujya bazirikana ko bakwiye kujya bahita babirengera bakagera muri RIB ati igihe
Ibikubayeho ugomba kuzirikana ko ibyo uri gukorerwa ari icyaha gihanwa n'amategeko kandi ko ufite n'uburenganzira bwo kurega uwagikukoreye inzego z'ubutabera zikamukurikirana. Ntugomba gukora ibyo usabwa no gukangisha gusebya cyangwa kenshi usanga byiganje mu gusabwa amafaranga kuko iyo utagifite ayo kumuha birangira n'ubundi agushyize hanze. Ugomba ibyo watanze n'umwanya watakaje kandi wari kuba waramureze byose bigakemukira igihe. Reka mbwire ko iki ni icyaha gihanwa n'ingingo y'ijana 29 mu mategeko ahana y'ibyaha y'u Rwanda, aho ugihamijwe n'urukiko wese ahanishwa igifungo kiri hagati y'umwaka umwe n'imyaka itatu, akiyongeraho izahabu iri hagati y'ibihumbi 300 y'amafaranga y'u Rwanda. Iyo uwabikoze icyaha cyo gukangisha gusebanya akize ibike ibikangisho bye mu bikorwa, igihano kiba igifungo kiri hagati y'imyaka 3-5 ndetse n'izahabu y'amafaranga iri hagati ya miliyoni 1 n'ebyiri z'amafaranga y'u Rwanda. Ariko nanone ibingibi bikaba ngo bikunze kugaragara cyane ku bantu bakundana. Ingo baby ngo ntamo ngo sheri ngo nyere kimere cyane cyane abantu bari bafite distance relationship. Relation and distance. Nakubwira ati maze iminsi nakubona ujwa watu wawonyere tuwe tujye kuryama tujyane muri douche. Ibingibi rero ni ibintu bikaba. Ibyo bamaze gushwana ahita kohereza ibibundi byababyita sextortion. Okay. Babyita sextortion niko babyita. Okay. Gusa ni bya byatangiye gukura cyane mu Rwanda mu mwaka w'2019. Icyo gihe ribo yakiri ibirego bigera kuri bitatu bihuye n'iki cyaha mu mwaka w'2020 yakiri ibirego 8, 2021 yakiri ibirego 12, 2022 bakiri ibirego 8, hanyuma mu mwaka w'2023 bakiri ibirego 15. Oh la la. Bako bigenda bikura buri mwaka bigenda byongera cyane. Bibutse ko mizi ze witwa Semuhungu yavuze ko ari amashusho ye yagiye hanze ngashyizwe hanze n'abarimo Shadibo na n'uwitwa Spriye uzaba kiriho mu muzinga Jihad. Gusa aba ngaba barabihakanye bavuga ko ngahubwo washyize hanze ari umuntu wavuganaga na Semuhungu witwa Niba Cadete wo muri Amerika. Ariko umuntu ufite iyo video ya Semuhungu nanjye yayintaye mu mwirebera. Ayo nagumane. Hanyuma kuri WhatsApp nabo abantu bakomeze batwandikira ni 0788234993. Uyu nguyu yanditse ati ibyo bintu birahari bro. Cyane cyane mu ntara utubari tuba dufite n'amaloje ngo n'igisope karaoke Nyagatare ahitwa Classic Bar kabisa hose birababera. Goradinyo vibugande. Eba nanga bakobwa babyina bambaye ubusa. Buri. Nago bizoroha. Hanyuma tifata ku mavuta Impamvu Bruce Melody yanze kuririmba muri bira birori bya PRFC nuko yarabizi ko hari abanyamakuru benshi cyane b'imikino n'abashow busy yakwepye ko bazamubaza kuri album ye Sample yatwimye. Gutanga telefone n'uburenganzira bwe ibyo ntago birimo icyo cyo. Ariko abantu banjye nabo nsigaye mbakunda uburyo babikurikirana. Ariko abantu barakurikira kabisa bavuga ati buriya yanze kuza kubera ko gusubiza ibingibi ni kabisa. Abazi kumenya ubwenge kabisa. Yene saa moya zirenze iminota 8 muri studio za 78.7. Nicyo radari yaziye. ISIBO Radio amazina yanjye nifata ku mavuta ingagi nkoromo mu Rwanda kumwe na Mahoro Venker. Telefone irafunguye. Abantu bongere badutemo. Ati fata ariko nubwo ngo bw'ibyo uwo musista afite ukuri kwinshi kuri Knowless. Live yaramunaniye pe ariko ako kantu ko guterera kanyinya niko kabi kabisa. Kanyinya ni kanyarira. Nako kanyarira. Ai, emeranse kwene, emeranse. Emeranse mutwara sibo arirekuye. Ombu ndi mugabona baraje ati ariko fata ku mavuta. Uwa musista umaze kuvuga ku bya live hari point imwe duhuje. Bwiza yahuye n'abacuranzi beza n'aba backers beza akora live nziza. Urugero muri Tres Award nge performance ye na yumvishe kenshi. Yakoze neza 90% live ye pe ariko nawe resi nyine umugani wa mutipe aririmba nkuri kuzamuka kanyarira. Azi Knowless okay. Wana mushaka hiki naga ninge ariko ze kandi wacyara uzaje neza abantu hano ibyo bintu ninge ubivuze.
Ninjewe mutwara sibo. Emiranse, emiranse. Tuzajya tubaza kumucisha mu gikari.